igihugu cya Uganda ni kimwe mu bihugu bya Afrika bimurika impano z'abakiri bato ku rwego mpuzamahanga maze isi yose igatangazwa n'izo mpano kenshi z'akataraboneka zigaragara mu gihugu kizwi nk'isaro rya Afrika. Igitangaje nuko abana benshi bagira ku rwego rwo hejuru mu mpano zitandukanye usanga bari abana bakomoka mu miryango imiryango nayo ibisanzwe ndetse kenshi ahubwo imiryango itandishoboye ibintu usanga yuko bitandukanye n'ahandi usanga umwana uzamurwa ari ufite iwabo bafite amafaranga cyangwa se ubundi buhangange. Ingero z'abana bafashe ibendera rya Uganda bakarizamura harimo abana babiri bavukana aribo Esther ndetse na Ezekiel Mutesesla. Aba bana batumye igihugu cya Uganda kirushaho kumenyekana ubuhanga bwabo budasanzwe mu kuririmba. Ubu ngubu bagaragarije mu marushanwa ya East African Got Talent, iri rushanwa baje no gutwara. Ibi ngibi byose babikesheje impano yabo idasanzwe yo kuririmba. Namarushanwa bitabiriye aragenda bageza ku rwego mpuzamahanga maze abantu basha kwitabira ayaberaga mu gihugu cya Canada. Nubwo abangaba bo bakomoka mu muryango umuntu yavuga yuko wishoboye ariko kandi hari n'abandi bamaye badafite byinshi bamwe ari n'impfubya ahubwo aba twavuga nk'itsinda ry'ababyinnyi ryamaze kuba ikimenya bose ku isi ari ryo Ghetto Kids. Iringiri rikaba ari itsinda ryashinzwe mu mwaka 2014. Aba bana bamenyekanye babyina mu ndirimbo zitandukanye zirimo nk'iz'umuhanzi Eddie Kenzo cyane cyane nka City of Loss. Ibi nabyo biragenda bibageza ku rwego mpuzamahanga batangira gukorana n'abahanzi bo ku rwego rukomeye barimo nk'abo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka French Montana, Swali ndetse n'abandi. Kuri uyu munsi muri kino kiganiro cyacu ntabwo tugiye kuvuga kuri iri tsinda rya Ghetto Kids cyangwa se nanone Esther na Ezekiel Mutasasila, ahubwo tugiye kuvuga ku wundi mwana aho nta gushidikanya yuko muri aka kanya dukurikiye byanze bikunze nawe umuzi akora video zasakaye hirya no hino aho uyu nguyu nta wundi no twamenye ku mazina ya Tenge Tenge. Sutika uwo IBYiHARiYE ku buzima bwe kugeza ku bwamamare bwe aho yavukiye ubuzima yabayeho byose nibyo tugiye kugaruka mu kiganiro amateka yabo cyanone kigiye kwibanda kuri Tenge Tenge nk'uko twamusabwe na benshi ikaza uri hose nk'ibisanzwe ukaba ugiye kubana nanjye abayo Yvette Sandrine. Inzu yawe, kampani yawe, ndetse naho ukorera, aho hose hakeneye gusa neza byihariye, La Gloire Trading Limited ni abantu bagufasha kugera kuri izi nzozi. Ahanje kukubwira si ukuhamamaza, ahubwo ni ukuharanga. Ngwino tuguhe ya makaro yose meza cyane agezweho, ayo uzashyira mu ruganiriro, mu gikoni n'ahandi hose, PV span ndetse n'amasika n'indi miti yose irindikana rwanya imidite ingi turayiguha, maze tukanagufasha byose kubishyira mu nzu yawe. Dufite za marble nziza cyane zimushyira mu gikoni maze ukagisukura byoroshye. Izi marble kandi wanazishyira muri jardin n'ahandi hose waba wifuza kuko n'imvura ubwayo ntacyo yazitwara. Muri La Gloire ngwino tuguhe MDF body z'amahitamo yawe kuko dufite iziri mu mabara arenga 30. Dukorana n'inganda zikomeye kandi twe nubwo dufite ibintu byiza cyane gutya nyamara igiciro cyacu cyo nta handi wagisanga. Turaranguza ariko tunatanga kuri detail. Gloire Trading Limited wadusanga mu gakiriro ka Gisozi cyangwa se kwa rwahamirimera. Nubwo tumuzi nka Tenge Tenge ariko ubundi amazina ye ni Lango. N'umwana ukiri muto uvuka mu muryango w'abatishoboye wa bwana Edusha Kikomeko. Uyu nguyu akaba ari wese w'uno mwana akaba n'umwe mu bakunze kumuha hafi ubwo yatangiraga gukundwa. Umuryango w'uyu mwana ntabwo wigeze urota na gato ku mwana wabo azamamara ku rwego no munsi ariho. Dore ko Tenge Tenge yavutse mu mwaka 2013. Uyu munsi biragoye cyane ko ushobora kujya ku rubuga rwa TikTok ukava utabonye video yakoze. Uyu mwana yatangiye kwigarurira amarangamutima ya benshi mu mpera z'umwaka 2023 ubwo video ye ya mbere yashyize ku rubuga rwa TikTok yabaye ikintu cyagumiye mu mitwe ya benshi maze bituma irebwa inshuro zirenga miliyoni 125. Kuva kino gihe uno mwana ntabwo yasubiye inyuma ahubwo yakomeje kugenda kura kugeza kuri ubu Tenge Tenge afite amukurikira abarenga miliyoni 2 ku rubuga rwe rwa TikTok ndetse n'abarenga miliyoni 1,800,000 ku rubuga rwe rwa Instagram. Usanga zimwe muri zino video yakoze zaragiye zisubirwamo n'abandi banyarwenya hirya no hino ku isi bazikorera ibyitwa challenge abanyarwenya bakomeye mu bihugu bitandukanye yaba ari byo muri Afrika ndetse no ku yindi migabane. Abanga bose bagenda basubiramo video z'uno mwana mu buryo bwabo bwihariye. Ibyo ngibyo bigaragaza uburyo ari video ziba zitangaje kandi zisekeje abantu benshi bakazishimira. Utanibagiwe kandi uburyo uno mwana anafite impano yo kubyina ndetse n'impano yihariye aho utapfa kumugereranya n'undi muntu wari we wese. Ino mvugo Tenge Tenge yamamaye cyane yaturutse he?
ubusanzwe mu gacu n'umwana yavukiyemo n'imvugo ikoreshwa baririmbira umwana ukiga kugenda byo njyo bigakoreshwa nko kumutera imbaraga mu gihe arimo gutera intambwe ibi no mu Rwanda barabikora bakavuga ibyabo uyu mwana tenge usibye kuba akundirwa uburyo abyinamo benshi banavuga yuko bakunda uburyo arimo mu byihariye aho afite amaso ameze ukuntu akabajyana yakoresha ibintu buri muntu wese adashobora gupfa kwigana Rango kandi ni umuhanga cyane mu gutera urwenya imbere y'imbaga ibizwi nka stand up comedy aho kuno kwambara kuno mwana byagiye maze imufungurira imiryango hirya no hino mu bihugu bitandukanye maze ibyamari byinshi byifuza kuba byahura nawe habi wabo mu gihugu cya Uganda ndetse n'ahandi ku isi gukundwa kwe kandi ibingibi wanabyibukira ejo bundi muri Afrika rumwe mu batanze ibyishimo mu gitaramo cya comedy store cyatumemo n'umuhanzi The Ben byagaragaye yuko tenge yishimwe mu buryo bukomeye maze abafana bari bitabiriye kino gitaramo bamuha amafaranga menshi cyane ari nako bamusaba kubasinyira ama autographe ndetse banamwaka ama selfie ibintu atigeze atekereza na gato yuko bizamubaho uyu mwana kandi yanishimiwe cyane n'imbaga y'abantu bitabiriye igitaramo cy'umuhanzi Fik Famaica uyu nguyu uri mu bakunzwe cyane mu gihugu cya Uganda iki giye byari mu gitaramo cya Rugogo Cricket Oval aho tenge yageze ku rubyiniro atunguranye maze imbaga y'abantu bose baraho baramwishimira mu buryo budasanzwe kwishimirwa n'abantu muri ubu buryo byatumye n'umuhanzi Fik Famaica amugenera impano ya telefone igezweho aho byaje nyuma yaho tenge yerukaga gushyira hanze amashusho asaba agira neza kumugurira iPhone tenge ubwamari bwe ntabwo bwagarukiye mu gihugu cya Uganda gusa dore ko abandi bastar bakomeye mu bihugu bitandukanye bajya bifashisha imbyino z'uno mwana maze bakanemeza yuko izi mbyino ari zimwe mu zigezweho mu bihugu bakomokamo twavuga nka Isaac Meek utuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wamaye ku rubuga rwa TikTok aho yungu yakurikirwa n'abarenga miliyoni 10 uyu yashyize hanze amashusho arimo abyina yishimirizo miliyoni 10 kuri TikTok yaramaze kuzuza abyinira imbyino y'uno mwana maze uyu nawe yongera mu bari w'abantu bakomeye kandi bazwi ubashije kwerekana kwishimira cyane uno mwana Nabwo ari gusa kuko n'umuherwe kazi Zari Hassan ndetse n'abana be Tifana Nilan bagaragaye kenshi berekana yuko bari mu banyuzwe n'impano y'uno mwana ukiri muto ibintu byaje kuba ibindi ubwo umunyarwenya ukomeye cyane witwa Darlin Jason benshi bazi ku izina rya Aisha Speed yashyiraga hanze ikiganiro yagiranye na tenge ubona yuko bahuje urugwiro uyu Speed benshi bamuzi nk'umufana ukomeye w'umukinnyi Cristiano Ronaldo ndetse akana umunyamiri kuri mu bagezweho by'umwihariko ku mbuga nkoranyambaga mu gukina imikino itandukanye video games abinyujije mu kiganiro cye yagaragaje yuko yakozwe ku mutima na tenge maze n'umusore ahita anatangaza yuko mu bihe bitari bya kure azasura igihugu cya Uganda n'umwana umujyanye mu magambo ya Speed yaragize ati tenge umeze gute muvandimwe wanjye urabizi ko turi abavandimwe sibyo ati ndi amashusho yawe igihe cyose kandi umufana wawe nditegura kuza muri Uganda ngo duhure nge nawe tugomba guhura Aisha Speed mwize ku mbuga nkoranyambaga zose akoresha akurikirwa n'abarenga miliyoni 50 harimo miliyoni 22 zimukurikira kuri YouTube 15 zimukurikira kuri Instagram ndetse ubusanzwe akaba yaravutse mu mwaka 2005 ubutunzi bwe bubarirwa muri miliyari zisaga 12 mu gihe lango tenge yabonye izuba mu mwaka 2013 nk'uko twabibonye uyu mwana witwa tenge ukomoka mu majyaruguru y'igihugu cyacu yanasuwe n'icyamamare ku rubuga rwa TikTok umudage uzwi ku izina rya Noel Goes Crazy aho yari wa musore w'imisatsi myinshi benshi muramuzi akunze kugaragara ari kumwe n'uno mwana yazengurukanye na tenge hirya no hino muri Uganda bafata amashusho bagaragaza babyinana mu ngeri itandukanye Noel yavuze yuko yageze mu gihugu cya Uganda mu by'ukuri ari tenge umuzanye unandwe yatekerezaga yuko mu gihugu cya Uganda zigera hagera kugeza uyu munsi tenge ntabwo yatwawe n'ubwamara afite uno munsi dore ko yakomeje guhagacira ishuri ifata nk'ishyiga ry'inyuma mu iterambere rye mu buzima bwe yivugira yuko afite inzozi zo kuzavamo umupilote mu gihe kizaza aho uno mwana kandi anavuga indimi zirimo icyongereza ikigande ururimi rwa rusoga urungu rwo mu gace yavukiyemo ndetse akanavuga igifaransa gikeya yiga mu ishuri akoresha icyongereza mu gihe arimo kuganira n'abandi cyane tenge ntabwo akunze kuvuga byinshi ku byerekeranye n'umuryango we ndetse n'iyo ubimubajije agusaba yuko ibyo bibazo wazabimubaza mu bindi biganiro biri imbere gusa ariko kandi kizwi nuko tenge adakomoka mu muryango w'abantu bishoboye hari andi makuru amaze iminsi avugwa n'ibitangazamakuru by'imyidagaduro muri Uganda avuga yuko tenge ashobora kuba afite uburwayi bw'umwijima ndetse abanditsi n'inkuru basaba yuko umwana yatangira kuvuzwa no kwitabwaho aho kugira ngo abantu bakomeze bishimira amaso y'uno mwana ndetse n'uburyo yakaraga kandi ari uburwayi tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu amateka yabo ikiganiro kimandaga cyane kuri tenge umwe mu bana bamaze iminsi babica bigacika ku mbuga nkoranyambaga
turacyari kumwe no muyandi mateka y'ibyamamare bitandukanye hirya no hino ku isi wakoze cyane kubana natwe mu cyuyu munsi nk'ibisanzwe ukaba ari kumwe nange abayo Yvette Sandrine ahantu heza cyane ho gusohokera usangira n'abo we muganira reka nkurangire John Steps Cafe haba imitobe myiza cyane y'umwimerere ikozwe mu mbuto nziza kandi neza coffee z'ubwoko bwose milkshakes smoothies ndetse n'ibyo kurya by'amahitamo yawe byose ubisanga hano muri John Steps Cafe kandi dutanga amahugurwa arimo gutegura ikawa imitobe yose ndetse na milkshakes ari byo bita barista training dutegurira kandi birori bitandukanye yawo mafunguro n'ibyo kunywa ndetse ababyifuza mu rugo nabo tubasha kubibagezaho mu buryo bwihuse dore ko wanadusanga kuri vuba vuba John Steps Cafe wadusanga imbura buturo ku kibuga umanuka usa nk'uwerekeza sanzi nike aho ikibuga kirangirira wanadusanga kandi mu rugando ku gasoko aho motari baparika mu gahanda kamabuye ku bindi bisobanuro watuvugisha kuri zo telefone